Rayon Sport, uyite Gikundiro n'andi mazina menshi cyane wahita bitewe n'ukuntu yizi, ari ikipe ikomeye cyane hano ku mugabane wa Afurika ndetse na hano iwacu i Rwanda. Ni ikipe ifite abafana benshi, ikipe y'abaturage, ikipe y'Imana cyangwa se Murera nyine nk'ibisanzwe. Ariko ikibabaje ni uko perezida wabo Paul Muvunyi, cyangwa se umuyobozi w'urwego rw'ikirenga rwa Rayon Sport, Muvunyi Paul, yaje kuba yatangaza amagambo akomeye cyane. Yagize ati: "Guhera aka kanya, cyangwa se kuva aka kanya, nsezeye ku nshingano zanjye nari nyoboye, cyangwa se nk'umuyobozi w'urwego rukuru rw'ikirenga rwa Rayon Sport, ndasezeye." Ati: "Kandi nta nubwo nzongera kugaruka mu buyobozi bwa Rayon Sport ukundi, ngiye kuba kure y'ubuyobozi bwa Rayon Sport." Uyu mugabo ni amagambo yaje kuba yatangaje akomeye cyane. Ese byagenze bite? Kuki umugabo yahise yivumbura, agahita asezera muri Rayon Sport, agahita avuga ko anayigiye kure? Benshi bavuga ko uyu mugabo nawe agiye kuba yashakisha ikipe ye, cyangwa se yareba ikipe agura mu makipe ari muri deuxième division, nawe akazamura ikipe ye. Ese byagenze bite kugira ngo uyu mugabo yivumbure gutya nk'ikipe y'Imana, cyangwa se ave mu ikipe ifite abafana benshi, ikipe y'igikundiro? Ubu ngubu Tade asigaye wenyine, cyangwa se bwa buyobozi, cyangwa se ya komite y'abasaza ubwo irasenyutse, kubera ko uyu mugabo wa Paul amaze kuba yasezera, akavuga ko agiye kuba kure y'ubuyobozi bwa Rayon Sport. Byagenze bite? Niki cyatumye umugabo asezera? Gusa reka amabwire ko ibingibi byatangiye nyuma y'uko batumvikanaga ku kintu cy'akanyenyeri cya Rayon Sport, birazamuka, abagabo baratongana ku rwego rukomeye cyane, ku buryo habaye inama y'igiteraganya, baricara babiganiraho, bavuga ko uyu mugabo adakwiye gufata imyanzuro, ahubwo ukwiye gufata imyanzuro hari Tade. Ibyo ni ibintu bapfaga, cyangwa se ni ikintu bapfaga, kurecruita abakinnyi, ukumva ngo ninde uzatunga kashe hagati ya Paul ndetse n'uwitwa Tade. Aba ngaba bagiye bapfa kashe umunsi ku munsi, bakavuga ko bidakwiye, ndetse no muri recrutement bakabipfa, birazamuka, bitegura umunsi w'igikundiro, cyangwa se bari gutegura umunsi w'igikundiro. Gusa icyatunguye abantu benshi ni uko bari bazi ko uyu mugabo wa Paul Muvunyi ari bwahagaragare ku munsi w'igikundiro muri Stade Amahoro nk'umuyobozi mukuru w'ikirenga wa Rayon Sport. Gusa ntabwo yaje kuba yahagaragara, dore ko uyu mugabo abenshi bakomeje kwibaza ko niba arwaye cyangwa se atari mu Rwanda, afite izindi misiyo yagiyemo hanze. Abantu birabayobera, haba abanyamakuru b'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, abenshi babyibajijeho ati: "Se kubera iki umuyobozi mukuru w'urwego rw'ikirenga rwa Rayon Sport, uwo nta wundi ni Paul Muvunyi, atagaragaye kuri Rayon Day, ku munsi w'igikundiro?" Abantu babyibazaho cyane, benshi babiteraho comment ngo yaba arwaye, ariko ntabwo ariko byari bimeze. Uyu mugabo yari ahari, ari hano i Kigali, yibereye mu ma business ye, arimo kwicungira ibye, atitaye kuri siporo. Rayon Day ikimara kurangira, uyu mugabo ku munsi w'ejo nibwo yaje kuba yatangaza, cyangwa se haba inama ibahuza, asezera ku mugaragaro mu nama, avuga ko agiye kure y'ubuyobozi bwa Rayon Sport, ndetse Rayon Sport ayishingutsemo ukundi, atazongera no kwigarukamo. Benshi bakomeje gupereza aya makuru, bavuga ko uyu mugabo ashobora kuba nawe afite gahunda yo gutegura ikipe, cyangwa se kugura ikipe ye mu makipe akomeye cyane hano mu cyiciro cya kabiri, muri deuxième division, ko ashobora kuzanamo ikipe iremereye cyane, akayikurikirana, akayobora ikipe nta wundi muntu bayifatanyijeho, kubera ko ikintu bapfuye ni agasuzuguro. Uwitwa perezida Tade ngo yaramusuzuguye bikomeye cyane, ku buryo aribyo byamuteye umutima mubi wo kwicamo ibice hagati ye nawe, kubera ko mu mwaka wasize mwaribonye bari abasaza bakundanye, bayita komite y'abasaza, bameranye neza, ariko ubu ntabwo ariko bimeze. Muri ya komite umwe yagiye. Ese ibintu biraza kugarukire ko muri siporo ibibazo bitazashira, ko nabonye ko n'umutoza Robert ari kumukubarika miliyoni zirenga 32 zose? Ibi bagabo, ibintu byo muri Rayon, cyangwa se iyi komite yo muri Rayon, ko muri ikomeje kugira ibibazo? Ese perezida Tade arabyimasimamira wenyine, cyangwa se harashyiraho undi wa urwego rw'ikirenga utsimbura Paul Muvunyi? Reka amashimwe mudeme kudukurikira, wowe udeme gukenerwa inama no kugezaho uko bukeye n'uko bwije aho yagiye atandukanye. Anisere ko bumeze neza. Uwo wakanze kuri subscribe, ndagushimiye cyane. Nawe utarikana icyo gihe ukande kuri subscribe, ujye ubona ibiganiro n'amakuru tugenda tukugezaho. Njye mwarwo nitwa Pacifique, mukomeze kugira byiza, Imana ibarinde. Ciao ciao.